Munsi akazi kanze tu. Guhera mu gitondo nirirwa nzenguruka muri iyi mihanda, nabuze abagenzi, nabuze gusa. Ariko none njya pe ndimo ndihekera n'abana, ndimo ndabahamagara. Si ahubwo ubu ngubu ndi bubwire iki umugore? Ndi bumubwire ko natanze amalifuti? Wowe ufite igare. Babarira rwose, dore n'amagare nayabuze. Babarira kuki tsara hepfo muri ropuwe, hahandi nyine muri ropuwe hariya ku Gisimenti. Yego. Urakikiriza yangaye. Aze neza rero. Hariya kuri kariya kazu ndeba? Handi muri ropuwe nyine nangaye. Ah, hariya ni 100 ryonyine. Oya, 100 oya. Mpereza 500 na. 500? Yego. Ndagukira ndagereraho 100 n'ubundi nk'uko warivuze, reka nigendere. 100 n'ubundi nashomerewe, n'ubundi reka mani nkushyireho, n'ubundi njye nashomerewe. Vanaho urwo ruswende rero. Oya, icara inyuma ye. Uyu nguyu simwishyura yanjye. Ari nutinda n'ubundi Imana kuticaraho ngusiga ngende kuri vigo yanjye. Ko mwishyura yanjye cyakaragira igihe cyakiye. Okay, sawa. Nari. Mani nuko ufatiranye n'injara sa, n'injara. Ndabizi aba mugira inzara. Umunyonzi. Ya. Uranyongana? Usibye no kunyonga, sinkunyonga neza. Okay. Urangiza se Nyabugogo nga? Nyabugogo? Yes. Hari hakurya ndeba. Yes, hari Nyabugogo rwose. None ko numva ufite nyuza ubaye. Gifite ikibazo. Umugore arampamagaye. Ngo umwana nciriye koteri, ndagenda mushurika ibiti by'amanyarwanda nyamajyarwanda. None se man uwo metse uramurengeza hangahe kugira ngo uhite muhubura? Umva man, njye bitewe n'ikibazo mfite ndamurengerezaho desi. Umva shafe, wagabanyije umunwa ukantwara. Ibintu urimo urakirikanye niriya mbwa ngo ni Kennedy ni ibiki? Ntwara vuba, ndakwishyura yanjye. Reka nkubwire sibyo? Iri ni igare ryanjye guhera mu gitondo n'ubundi nta mafaranga nabonye. Ariko 100 wari ubaye mbonye wa desi ni ukuri. Uzi yuko wanjye bamufungiye muri satire. Va kugera ku cyuma. Mugende genda. Ngaho jya. Reka njye kuri ubu bukenye utanura hasi. Mani desa mani yose uriya mutipe yarampaye 100. Ngiye guhita nkutwarira 200 ndahita nkugezaho. Nta kibazo njye. Umva wa munyonzi, urimo urumvira wo wakiriye kotire. Umuntu wanjye baramugonza agatwara agashandaje kasi kibaye imennye uranga kunyumvira. Ntarbi ndashyiraho 100 mwito wose wa desa ntabwo kubita imbwa hasi. Njye nshaka kujyana kwa muganga. Va. Wewe waturose jya. Umva wa munyonzi ariko nawe wirirwa wantwaye mu madakika cyangwa iki cyo nashaka kwita bamuhaye transfer. Ubu ngubu wa mutwe bawusandaje. Uzi ko ubwonko burimo buratendera. Ahubwo reka njye uvanze. Ariko umuswende ko n'ubukishyura yanjye menshi akaba yava. Ntabwo se man wagabanyije itsiko aho ngaho. Wari uzi ko umuntu umutwara nkanamwongeza ingoma man. Kubitamo twumve. Aha. Wa muntu bari batwaye ziko nawe bamushandaje kandi yari agiye gutabara. Irebera abantu bahise bagera ariko ishaka kuba ari impanuka. Ndebera abo bantu bari bahuriye n'abanyeshuri bose ariko iyi ni impanuka sebo. Habaye ibiki? Ariko muze kuri polisi aba. Hari ikindi kigiye kigiye kumanara. Kosha wowe uparitse aho ngaho byagenze bite? Utansize ariko. Mani nsanze umuntu yapfuye afata akagare kanjye ndirukanka. Afasha ubwo bwenge nibwo. Mbese nari gukora iki? Mfashe igare ryanjye nyine ninatije umuntu. Nkanyonga nderekera. Ubwo se ntibagushyira? Nta hantu bankura. Umva, turarigabana iryo gare, uratwara umupini w'imbere, njye ntwara uw'inyuma kuko nakubonye. Nuko bimeze, nawe ngiye kugusiga. Ubundi ujya kuvuga Uransize ariko ntuzasiga isi. So I come back. Tugiye kuvuga ibice igare rishobora kuba rifite n'umuntu ashobora kuba abifite. Tugiye guhera hano inyuma. Igare rigira umunyururu nta pfungwa rigira, rikagira imashini idasya ibigori, rigira amasasu nta mbunda, rikagira hano icyo bita udutako ritagira. Igare rigira amaguru hasi, igare rikagira intebe nta saro rigira. Igare rigira udusambi nta bapfu rigira, rikagira ibiboko ridakubita. Igare rigira ifuremu ridacunga ibidurugumu, rikagira inanga ridatera inda. Igare rigira umutego ridafata inyamaswa, rikagira ikariso nta bintu rigira. Igare rigira ifarashi ritagira ubwoya. Tugakomeza ahangaha, igare rikagira amabya nta mboro rigira. Igare rigira amahembe riticana, rikagira inzogera. Igare nta nzu rigira. Hari n'akandi kantu gashekeje kaba hano inyuma. Nk'uko mubireba hano, igare rigira sitade nta bakinnyi nta n'abafana. Bino bice hari ibindi bice bisigaye hari imbere tutari twavugaho. So hari ibindi twari twibagiwe hano. Rigira igitanda nta cyumba rigira, rikagira ibijigo nta menyo rigira. Igare rigira umusingi nta nzu ryubatse. Hari ibindi bintu, rikagira ibiganza nta ntoki rigira, rigira igituza nta mabere rigira. Igare, hari umushakashatsi uba mu majyaruguru ya Amerika bita Newland Dabaina Dani, ubica bigacika kuri YouTube nka Kubaye Comedy. Igare rero twasanze ari ryo rifite ibice n'umuntu ashobora kuba yaba afite cyangwa ibindi bintu bisanzwe. Igare rero ni agakoresho umuntu yifashisha bikamufasha mu gutwara imizigo n'akandi kazi gakurikira. Kera ni ukuri njye buriya njye nari umuhanga kabisa. Ngiye kuvuga ibihekane bigera muri 20 byo mu Kinyarwanda. Ndanganyashabwa mwana byamba cyarwatsa nka kwanza twamya rya nyamva Oya we barangire.